Rero twaje hano kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umugore, ariko cyane cyane nk'Abanyarwanda batuye muri Suwede, ariko banakiriye Abanyarwanda baturutse mu bihugu bya Denmark, Finland na Norway n'inshuti z'u Rwanda ziri muri iki gihugu cya Suwede. Twaje gushima igihugu cyacu n'umuyobozi wacu, Nyakubahwa Paul Kagame, agaciro yahaye umugore. Twaje kwishimira ibyo u Rwanda rumaze kugeraho muri iyi myaka 30 ishize, kugira ngo tubivuge, tubisangire, tubyereke abana bacu. Mwabonye ko hari abana benshi, urubyiruko ndetse n'inshuti z'u Rwanda. Tukaba twagize umugisha wo kuba twari kumwe n'abahagarariye guverinoma ya Sweden, abambasaderi bo mu bindi bihugu, Botswana, Kosovo, Zimbabwe, abo muri ambasade ya Zambia n'abo muri ambasade ya Tanzania, baje kwifatanya natwe kugira ngo twizihize uyu munsi, akaba ari iby'agaciro. Ariko nanone mwabonye ko twari kumwe n'abafatanyabikorwa bakorera muri iki gihugu cya Suwede ariko banakorera mu Rwanda, nk'umuryango wa Electa Foundation ufatanya na Minisiteri y'Ubuzima yacu kurandura kanseri y'inkondo y'umura. Hari umuryango Operation Smile ubaga abantu bafite ikibazo cyo bita bec de lièvre, cyangwa abafite ikibazo ku ruhu, donc bababaga, bakorera mu Rwanda kuva imyaka irenze 25. Tuba turi kumwe kandi n'umuryango witwa International Vaccine Institute uherutse kwemeza yuko icyicaro cyawo muri Afurika kizaba mu Rwanda. Abo bose ni abafatanyabikorwa batanze ubuhamya, bagaragaza uburyo igihugu cyacu gikora neza, ariko cyane cyane uburyo cyita ku ihame ry'uburinganire. Ni umunsi rero wari uw'ibyishimo n'umunezero ku Banyarwanda barenga 400 bari bateraniye aha ngaha, twishimira ibyo twagezeho, ariko tureba n'imbere hazaza, kugira ngo ibyo igihugu cyagejejeho umugore dukomeze tubisigasire, ariko dukore n'ibindi birenzeho. Umuryango w'abagore b'Abanyarwanda baba hano muri iki gihugu ndetse n'abagabo, ubona bafite inyota yo kugira ngo abana bacu begere igihugu. Bafite ahantu bahurira rero buri cyumweru, abana bakabyina. Bafite ishuri ry'Ikinyarwanda, ariko bakagira n'Umunyarwanda wabyitangiye w'umugabo ufite kampani wishyura ibikenewe byose kugira ngo abo bana bige, ariko ubona n'abana bafite umuhate. Navuga rero ngo biva ku babyeyi babo. Burya icyo umubyeyi atoje umwana aragifata. Navuga ngo ababyeyi ba hano bashishikajwe no gukomeza kuba hamwe n'u Rwanda, gukomeza kugira u Rwanda mu ngo zabo, bakagira umuhate rero bakabitoza n'abana babo.